zimuriri on sporo tukongere kutwibutsa bari yo ko tunabararika ku munsi w'ejo tuzaba turi kumwe n'umuyobozi wabo ariko cyo namenye wa Yesu Jean Fidèle azaba muri studio ngo ngore icyaba cyose ngo ryo yitegwe gukuramo ari Hilary Bengaz icyo abakinnyi ati any cost nimugoroba nahuye na Majari washaka kumubaza muhungu witonda cyane w'umukinnyi mwiza cyane yiyambara ingofero atambuwa kinye neza iriya match atambura burungi bora amasaha ya Cairo na amasaha ya Cairo eh kazu ura muhungaza umupira bigani utari imyitegura ya Rayo imyitegura ya Rayo gutya rero koroma ngo yatangiye kuzama icyo bita kidobe Lyon Sport uyu munsi Lyon Sport irakora wasirena turebera ibiciro umunsi Lyon Sport irakora imyitozo mu kanyisa amakene note ya 5 urumva saa 9 ni gusubira gukora imyitozo umutoza yari yabahaye ikiruhuko singe ne ko mu murayo uvuga ngo kinigi ngo yarazamutse nibwo bwa mbere muri Lyon Sport yewe ko arashize ibiciro biri hasi cyane kubara ko ari umukino ukomeye gena shaka 10 kazungu Creva singe ibiciro reka tubisomera abantu tubijyane mu buryo bwa nyabwo bwire tubone kwinjira mu bindi ibi bintu mubyumve neza ikipe ya Lyon Sport yamaze gushyira hanze ibiciro hari ibiciro bya mbere y'umukino n'ibiciro byigihe umunsi umukino uzaba wagiye ngo guhera umunsi w'ijoro zo kuwa gatanu umunsi w'ihorere bwira ibiciro abantu kuri YouTube channel no kuri TV ibiciro barabona ufite ingeso yo kugura itike ku munsi nyirizina ku munsi nyirizina w'umukino oya ibyo bintu ugomba guhinduka niba tujyane ku biciro mwabonye Simba ijya kumurika abakinnyi bashya baguza amatike y'ibihumbi 60 haburi iminsi 3 yose aruzo arashika wa kane yari yuzuye kandi ku cyumweru rw'umukino zabo nubwo ngo rero bitarenze iminsi 3 bikwiriye kuba ku wa gatanu amatike yose yashize yego sinzi bwira abantu ibiciro yego asiri ibiciro uguze itike aka kanya kugenda ukageza ku munsi ku wa gatanu ahasanzwe hose ni inote y'ibihumbi 5 ahatwikiriye ni inote y'ibihumbi 10 VIP ni ibihumbi 25 VVIP ni inote y'ibihumbi 50 bizakugendekera bite nutegereza ku munsi ku wa gatandatu ubwo nubwo ngo saa sita z'ijoro zo kuwa gatanu yego kuwa gatandatu ntiyakugerana aho hasanzwe hose wagakwiye kwishyura 5000 ntituzumvurira kuko uzahishyura 8000 bitatu bizahita byiyongeraho ku buryo bwihuta aha twikiriye ku munsi w'umukino hazaba hageze ku 15000 VIP zaba igura 30000 cyakoze VIP igihe cyose wayigurira ni senkani ngibyo ibiciro Lyon Sport yarayishyize hanze ku mugoroba ntangire kambira yikinge kuri Instagram yabo kazo ibiciro ntibiboneye birasobanutse rwose bisobanutse iki ni cyo gihe niyo mwarabonye abafana ba Yanga bakoze ibirometero byinshi baza i Kigali kureba umukino wa Yanga kandi bakaza bakishyura aha niho nkeneye kubona kuko umuntu uri rubavu abasha kugura tike kuri telefone uri Nyagatare abasha kuyigura ntegereje kubona bisi nyinshi zizaba zaje kureba umukino kazungu niba uri umurenge nyuma ya machi ubwo abantu bazasubira mu modoka yabo igihugu cyacu gifite umutekano uhagije abantu batanu niba ari abataha Rusizi machi saa mbiri nirangira machi ya saa kumi n'ebyiri irangira saa mbiri nibwo bazasubira muri bisi zabo bagasubira Rusizi abavuye Nyagatare nibwo bazasubira mu mabisi yabo bagataha iryo joro nkeneye kubona abafana bavuye mu ntara niyo mpamvu mbanje gutanga urugero rwa Yanga twabonye abafana benshi bavuye Tanzania baza hano bakora ibirometero byinshi 2020 kuva Rusizi uza hano Kigali yego nibyo biri kuranire uwa Yanga arakoze igihumbi 500 kuva Dar es Salaam uwa Nyagatare se ibirometero bitageze 200 niwe uri munani rwo kuza oya iyi ni match igomba kurebwa n'abi Kigali n'abo mu ntara niyo mpamvu rero mvuga ngo akanyenyeri ni batangira kugura amatike hakiri kare ni ku kanyenyeri 172 urwego ikeneye abafana buzuye stade cyane tubabwire n'uburyo bayagura n'amafaranga ariko abafana buzuye stade barakenewe cyane kuri uyu mukino akanyenyeri 172 urwego nibwo buryo bagwitike numara kwinjira muri iyo sisiteme babishyize hejuru nibyo bibanza urahita ubona ahantu handitse konferensi akanyenyeri 172 172 ni akanyenyeri ka Lyon Sport imikino yayo nk'iyi ngiyi icyo nari nkeneye cyane ni ukuba akanyenyeri 172 urwego ndashaka kumva kuwa gatanu stade yuzuye ikipe ya Lyon Sport umufana wa Lyon Sport nyawe ntakeneye kumva ngo rero yagiye mu matsinda adahari takumeze nk'umuntu
uri gushugura utinya uri mu bwa bimeze ari turi kubiciro twaboye ibiciro ibiciro ni ibintu bwa amasegonda mirongo itatu abantu biri kuvugwa yuko babaye muri komite ya Rayon Sport bamwe banayiyobora bageze upande wa pili ngo ya company na kana Rayon Sport icuruza akanyenyeri na Rayon Sport ngo muriri muraka akanyenyeri na kareyo Bacuri mu biganza bya Rayon ika kandi kareyo umuriro watse wakagutse barashaka igorwa he urumva na ya company ashaka gucuruza oh yeah ntishoboka ikindi nanamenye Rayon Sport nsanga kugeza no kwerekana match yariyo ni umuntu ubifite uburenganzira wabyishyuriye Hitimana Claude utazagira umuntu uhereza uziko rakanye 202 kare utazagira umuntu uhereza kuri match ngo age kogeza utabivuganye n'ubuyobozi bwa Rayon Hitimana mu buyobozi wa radio oya Rayon Sport Rayon Sport twa dufite gahunda oya umuntu utazabyishyura akamara ibintu nibagombe kumva wasiyogeza match ngo urogeza match cyangwa urayerekana utavuganye na Rayon no kogeza wewe uvuga ngo match ni ya Rayon Sport no kogeza nibishoboka oya ngamaze kwigurisha ndahaguruka n'abizi cyembe wewe ndahaguruka ngiye kogeza none se kuki baterekanye match ya Rayon na Bengals soko ifaranga ryabuze eh kazongo Mwenungo mwanuwa minota njeo, ikiwa nababwiraga biganiro kwa shimashima bitu utwo nutujyana no kugira imaji nutetaye tujyana na match oya wari umuyobozi wa radio ibyo ngibyo jewe kibeshye ukoreza wasiringo age kogeza match utavuganye bari baramukumbiye yogeza barahita bayigira gutyo hari uwerekanye match kuri YouTube cyano bari bamurabyivu nari mpibereye ako naka ari gaciye muri ka dutanga information Rayon Sport gutegura match imyitozo irasubukurwa uyu munsi ariko iyi match buryo yagiye kurundi rwego bamwe mu bareyo bigeze kuyobora Rayon Sport banayirebera abayobozi bakomeye mwijoro urageje mwijoro ryeze bagaragaye mu nyubako muri imwe mu mahoteli akomeye hano mu mujyi rwagati ikomeye ibarizwamo ikipe reka tureke kuyamamaza kubera ko nubundi hoteli itamama nacyo bitwaye ikipe icumbitse ni 4 point yarya ni 4 point yita ngo kiriya hoteli kazo yitwa 4 point 4 point by Sheraton by Sheraton yagaragayemo ku munsi wejo mwijoro yagaragayemo bamwe mu bayobozi bigeze kuyobora Rayon Sport babiri bakomeye bicaranye na body ya bamwe mu bantu bayoboye delegation y'ikipe baraganira bahuza urugwiro bamwe banywa kofi abandi batumura ifege abandi banywa icyo bita gacupa kubera ko iyi kipe muri ibi ikintu bita itabi barinywera hano hose cyo kora mu Rwanda kubera ko bibujijwe umwe yarasokaga akajya hanze akamanza akaritumura akagaruka abara bakunda ibintu bakunda kofi ni tabi bakunda ikawa ni tabi nibyo rwose hanyuma umwe mu bantu basavingaga Rayon Sport n'urundi rwego kazo Rayon Sport ni timu ya wananchi timu ya wananchi Mwasavinga gani mu mureyo? Mu bantu wabasavinga ni umureyo. Yaburase. Yarabanekaga yumva ibyo bavuga. Yumvije ngo harimo ijambo rivuga ngo baravugaga ngo how much do you need? Kanyiza live. Eh, kanyiza live. Ari live yagezayo. Shaka kugeza muri hoteli. Eh, kazo muhamagara ahubwo. Oya kanyiza. Twaje turangije. Kanyiza kumeza. Turamuhamagara nyuma ya 40. Umwe mu bantu basavinga ngo yumvishije babwira bamwe muri abo bayobozi na amafaranga ngahe mwifuza kugira ngo mudufashe kuri iyi match abantu batayobora Rayon ntabwo bigeze kuyobora Rayon ariko ubu ntibayiyobora bigeze kuyobora Rayon ariko ntibigeze ubu ntibayiyobora kandi bigeze kujya bashyirwa mu majwi cyane ko hari match zimwe na zimwe za Rayon Sport batanga icyo gihe cyakira turi buvuga amazina yabo aha noneho uwo muntu yumvishe ari mako kantu arikanga akomeza kubasavinga begera yikuba aho hafi akajya ku ruhande agahengeka igikano niba ari ku ruhande agahengeka igikano niba ari kofi akazana kofi niba ari kufata seti birenge akibagirwa akazana ikiyiko akayiko kari agaspuni birumvikana ko kugira ngo bashyiremo isukari mukanya gato akongera gaseti birenge akazana ibintu bituzuye aza kumva bamwe muri abo bantu bayobereye bavuze ngo biroroshye ko ibyo muri budusabe ni mu biduha twaza kuvugana n'abakinnyi ba Rayon Sport
kimwe mu bintu bumvikanye yumvi uwo muntu yumvishije bavuga ngo abo bantu nimuduha ibihumbi makumyabiri by'amadolari turagera mu bakinnyi bakeye ariko nimwuzuze mu 30 by'amadolari turaza kugera mu bakinnyi benshi bari biroroshye ni kimenye imenye nuko abakinnyi bari prime bemerewe na amafaranga mwaba mugiye gukubishuro zirenze 3 uwo muntu yaragiye ubwe ajya ku ruhande agira gahinda gakomeye yafashe telefone ubwe impamagara kuri inzira mugozi ntabwo yigeze azuyaza ngo agiye guhamagara ngo namenye Patrick ngo arahamagara ngo Adrien ngo arahamagara ati n'umutabara arahamagara Ruben numero 0 witi 30 ngo inzira mugozi impamagara kuri inzira mugozi yego nakirakomeye urumva impamagara kuri inzira mugozi idafite umugozi zira fix nizo telefone portable zingizi yafashe telefone ashaka numero y'umuntu bita Patrick Uwayezu Jean Fidèle president direct ati mutabare ntabwo yigeze ajya gushaka numero ya Patrick namenye ayo ni nyamugigimata aho yakuye ntumubaze yigeze ajya gushaka numero y'umuntu uri aho ngaho bayabaye aramubwira ngo nyakubaha perezida narabwiye ni kuri ngiye nkorera hanaha nitwa gutya ntunzi ariko ngiye kuguha icyo bita ifoto kugira ngo ishimangire ibyo nkubwira yagiye ku ruhande arihengeka kubita icyo bita ipicu ya telefone arayimusendi amwemeye cyane uwo muntu aramubwira ngo ibyo ngiye kukubwira iyo ni ibyo mu matsinda umuntu agomba kurira indege aha raporo perezida yose n'ibyavuzwe byose agomba kurira indege tumusabiye indege aho rero umuntu nanjye musabiye indege agomba kurira indege kuko yicaye ari kuri rya bombo yo kubiroroshye kazo ejo tuzabwira perezida rero bituzabwira perezida rero hano uwo muntu bamuha indege n'ayo matsinda agomba kurira indege noneho abwira perezida wa rero kila kitu perezida wari ikintu yakoze ni iki yaravuze ati ibi bintu birashoboka ko byaba ari ukuri cyangwa atari ukuri reka ntume abantu banjye nohereze abantu nanjye bajyeyo barebe niba koko abo bantu bariyo yabaye umusirikare bagezeho basanga icyo bita kofi n'utundi tuntu turi aho turimo turanyobwa n'utuntu tw'udusnacks aravuga ati bya bintu ni ukuri 100% nibwo kubikurikirana amakuru ahari abareba bagomba kwicara bazi naye hari bamwe mu bantu bari gukoreshwa koko n'iriya kipe ya Bengazi kugira ngo banyure muri bamwe mu bakinnyi ba Rayon Sports ntijye mu matsinda ibi ni umuco w'abarabu si ibintu bishya ubushize twabikomeje kuri EPR Adiri yabwiye igihe arakibwira ngo eto yarambwiye ngo matche tuzakina ya APR n'ikipe muri Maroc niba atari muri Tunisia tuyigurishe ndanga iyo nkuru iracyari ku gihe sibwo bwa mbere bivuze ko Rayon Sports abakinnyi bagezweho reka mbivuge muvuge no mu mazina abyemere mbimuvuge mutange mu buhamya n'umugabo w'imfura n'ubundi ntajya bijyamo buriya bareho mujye mwubaha umuntu bita Prosper umwe mu bantu bakunda reyo Prosper we ubwe yaranyibwiriye sundi muntu wambwiye n'akanwa ke yarambwiye ngo ubwo twajya kugura n'ikipe bita Costa de Sol tujya kujya mu matsinda muri Mozambique umwe mu bakinnyi namwirukanye muri kampu ya Rayon Sports bari bamuhaye amafaranga ninjye wamwirukanye nka Prosper muri kampu naramwirukanye namenye ko bamuhaye amafaranga naho bayamuhereye icyo gihe byaranashakuje ntiyagiye Mozambique yasigaye ku munota wa nyuma kubera ko bari bamunyuzemo bari bamuhaye ngo niwe wavugaga icyongereza uwo mukinnyi wo mumenya mbamubaga ibi nabibwiwe n'umuntu bita Muhirwa Prosper ntabwo ari undi muntu kazu uyu mukinnyi ndamuzi icyo akora nanjye naramwumvise jewe singira ibanga iyo mumenya mbamuvuze ariko ntawe mutwihangane niko kazu kuri aya meza ni njye muntu njyenyine utakomeza abantu bihangane kuba ntamuzi Prosper arambwira ngo tugeze Mozambique urabyuka ko Prosper yari yahanwe yari hanwe na kane imyaka 3 ni kuri RRB bari banamufunze urabyuka ko banabafunze ariko bagezeho barabarekura Prosper arambwira ngo bazaniye amafaranga umuntu bita muvunye ibihumbi 200 y'amadolari babitereka ku meza twari turi kumwe muvunye arababwira ngo utu
hari miliyoni ibihumbi magana abiri by'amadolari ni fanta ngendana nkayiba uwari yazanye muvunye aramubwiye ngo akiri ibihumbi bitanu bya fanta prospera mwongerande ibi nabibwiye na prospera muhirwe nabibwiye na muhirwe ati subizwe amafaranga usigaranye umutoza mineta korikosa panga ekipe nabi prospera yarambwiye sinari mbyemerewe ariko mita kabiri naramaze njya vestiaire ndamubwira ngo kuramo uyu no yukire mu uyu ariko uyu utabikoze ujya tribune ikipe uribuka ko yiva uribuka ko yiva afashe urugendo rutunguranye nabibwiye na muhirwe uyabanje gufata umwanya yaravuze ati niba utabyemera turayitoreza rero ko bajya Mozambique umutoza yagiye imbere ngo ngiye kwishyuza wagiye kwishyuza muri Afrika y'epfo ngo ikipe yahoze atoza ariko wibutse kujya kwishyuza benshi bari kandi gutsinda bitatu Costa do Sol ubu niyo gihe wabuze umwanya wo gutega indege ngo ujyeyo yego mubyibuka yego yarabanje yikoza muri Afrika y'Epfo bakavuga ko ariho yahuriye n'abantu ba Mozambique barayamuha barahuye ngo abantu babeshyera bakame ngo ntakunda reyo bafite ibibazo bikomeye barahuye ngo bakame yari afitanye ikibazo n'umutoza mukuru kuko abibona ko ibyo ababwira amabwiriza abaha nibyo nagerageje nabwo ni Etoile de Sahel ya Tunisia yatsinze apeli ibitego bine apeli defanda kandi ya peri kene duro kugira ngo ikomeze ariko yari inzi itsindwa bine idefanda wabibaza ndi niba ikibazo atari umutoza urumva ituma prosper arambwira ngo byabaye ngombwa ko kugira ngo twikarifiye twe twitoreje match twaramubwiye ngo kuramo uyu ushyire mu uyu kubera ko twatagetingaga amatsinda cyane prosper arambwira ngo kugira ngo tujye mu matsinda habaye ibitambo nahagaritswe imyaka ibiri abo bita bande barahagaritswe abantu baradaye muri za korodoro barakubiswe ingumi zarabaye kila kitu umuko wa eminante prosper kugira ngo ujye mu matsinda bisaba gutanga ibintu byose umuko wa eminante yakoraga i Burundi yitwa Jean Paul mu mazina yasohotse yoje Jean Paul yuno hehe niwe waje kumusobanura nyuma duhuye yabaga i Burundi kandi ni umuroyo hatari niwe wahuzaga operasiyo zose zabaga Jean Paul niwe wabaga mu cyumba urabyibuka duherutse guhura na Hitimana na King turi ahantu ndamwe ifidore ifoto yawe King arambwira nzi ko kugira ngo yambuke nzi kuriya kugira ngo yambuke avi Burundi kuko buriya ari intermediate ukomeye byabaye ngombwa ko yurizwa imodoka ya y'umwe mu bayobozi bahagarariye u Rwanda icyo gihe nzi ko banyana yaje mu modoka ambasade kugira ngo yambuke imugeze ku mupaka prosper avuga ngo habaye icyo bita imirimo iyi match rero impamvu twari tubivuze ibi mvuze yanta Perezida wa Rayon Sports ejo azabishimangira hano arabizi si ibihimbano ibi mvuze Patrick Esidji wa Rayon Sports arabizi Adrien arabizi Ngabo Robin arabizi donc hariya mu biro bya Rayon buri kimwe cyose kirazwi ibi tuvuze barabizi n'ejo umuyobozi wa Rayon Sports nawe tuzabimubaza abishimangire mu yandi magambo aba Rayon murasabwa guhaguruka mugashinyika nka kwa kundi ifurusheti bimeze gutyo urabona buri ifurusheti biringaniye abafana muhaguruka inguni zose aho umukinnyi wa yaciye mu mugende ku bitugu iri ni ishyari ngo agiye iri ni ishyari gusa ya retard Jean Fidel urumva ite retard captain umfite ishyari aho twifuza nyuze mu kuri cyane wabiteze yuko muhaguruke kuko ikipe ifite ikipe none kugira ngo ubyumve wowe kugira ngo ubyumve amakuru namenye ndi Libya ureke hano wowe bategeje ko Jean Fidel azegura barabimura ikipe yegereye umwe mu bantu wo muri Rayon muri Libya iramubwira ngo niba muri tayari Rayon Sport tubaye ibihumbi magana abiri by'amadolari mutureke twikomereze barababwira ngo murakiririza ariko hari amakuru avuga mugani ko na Rivers ngo yaba yarayatanze urumva yatima ibi byabereye Libya yonyine si ibi byabereye ikipe ya proposition Rayon Sports kuyigira magana abiri by'amadolari bakiri hariya muri Libya barabapropoje bavuga ngo tubahe magana abiri binjiye bamwe mu bantu barababwira bati Rayon Sports yababwiye ati ayo mafaranga ni urusenda dufite umuterankunga i Kigali atanga miliyari ubwo urumva rero bihagazeho ariko ikipe gutanga iyi kipe ni mu makipe akeza ku rwego rukomeye kuko umuyobozi wayo ni umwe mu bantu afite amabuye y'agaciro anafite n'ibirombe bya peteroli ni umuherwe icyo bita gutanga amafaranga ntibarwanira amafaranga bo barimo bararwana icyubahiro mu yandi magambo ibi tubivuze mu nyungu za Rayon n'abareyo ibi n'igihugu bahagarariye mubaze perezida wa Rayon arabizi Fideli arabizi kwiyi bunduka irimo mu bakinnyi be ni nayo mpamvu bakinnyi ba Rayon n'amazina y'abakinnyi namenye bashobora kunyurwamo ndabazi Mariam Jamarine rinye inyuma wowe uzi ko ushobora kuvugana n'abo bayobozi muri rinye inyuma irinde turabazi wirinde Mediane kama yuko katikati turabizi
rinye imbere sura ndi kuhitanya abinyuma hafi ya bose bazyongereza off mike turabigana twurabaza ariko sinumva ko tubavuga bya bari ikindi kindi ariko bakinye bariyo mubanze mena n'igihugu muhagarara ikonde mumenye ngo igihugu muhagarara ibintu nyakubaho yarabyamaganya ravuga ngo turashaka guca umuco w'ibintu byamaguru uru Rwanda aho rugeze baro ni ikinwe kandanda wikwinyereza wikwivunikisha ku munota 15 wikwinwangaraza mu yeshe ruje wikwiyaza ngo uje gutuka umusifuzi ngo yakujya gute donc trique zo bizaza bintu byandu warugira mu Burundi ngo birango bibaho ariko basa na umudafansi ngo buriya muzamu ngo ntugereyo aho abantu bashidikanyije barako batako Etienne ntibabizenanyeho oya aho nabanye aho simbizi abantu babati rucio ngomba gukubita nk'amagana ni yareho hakiri karati rucio kazo arabijya bibaho kazo ugakora impanuka bira kupasa kure bya rucio Jorginho yakoze impanuka ejo bundi rwose impanuka y'imodoka siyo impanuka hari impanuka rwose ibaho impanuka bari impanuka ariko icyo biganiro atanga aho butumwa turimo tura impanuka y'imodoka siyo impanuka donc turimo turahamagara kugira ngo nuri muri izi nzira amenye ngo byamenye cyo cyo kuvuga ni kimwe biravuga ngo irishyari byatumye kayiteganyijwe ko kubera impamvu umuyobozi wa Rayon Sports arajya mu myitozo kubonana n'abakinnyi bari abashyire muri camp wa Yesu Jean Fidel arajyayo icyo nkubwiye abantu bataze ko retard ngo azegura ngo yisezo ntakomeze noneho batagiye kujya mu matsinda karabaye ntazava kuri rero hari indirimbo ya Theogene ivuga ngo ngo abantu bakakuvuga ngo uraririmba niwe ubizi wa Serie urajya he ngorerana ngo nibuca ariko bugacya ukongera bugacya nijo bugacya buracyacya akazi gucyo rukomeje cyo bose babireba baravuga ati uyu mugabo ntazakomeza bati noneho najya mu matsinda turavuga iki ubundi bakoresha abanyamakuru ngaha abafana harabayoboye Rayon Sports bayigira umumaro bayijyanye mu matsinda uyu Retard Jean Fidel Retard Captain ntazayigeza byose atwara igikombe cy'amahoro arasohoka itsinda arimo araribona hafi agenda yubaka Rayon Sports none bati nagera mu matsinda ntawe uzaba kimukuyeho ati umuyobozi nk'uyu ntiyagera mu matsinda ishyari rero ryatumye Kayini Chabere murumuna we bavukana irira gatsindwa n'Imana ishyari muri rubanda ni ishyari ishyari gatsi n'Imana yego yego iki si kindi gituma batekereje iki niri ni ishyari itse ni muduha amafaranga tuyaha abadefanseri tuyaha abazamu beyitsindwa